ntabwo nshaka kumuvuga mwizina sigaye ntekereza no kugeza kumutekerezaho mubari byinshi cyane ndimo ndumva nkabona uwo mwanya mpushije ubusa nakabe hari byinshi cyane nkora muri uwo mwanya so ndamumenya gute se utavuze neza utamuzanye ndaza kubyandika ise harundi teziteza mushaka ndi bugusabe mushaka kugira ute hari ibyo ngiye gusaba murere Sitati nabikunze ahantu heza noneho view uzi ibintu nkunda urabizi ko nkunda kujya ahantu hatuje hari amazi like ntacyo cyo kurenza mfite I can't wait to put finger on ring on your finger nzitangura mingi nano weshira yes this is the real no ni hano no way nanga reka sitati bro brother hano nsimwakunze cyane nakunze cyane reka mbanze nkubaze araha nahangane bashira propose imita propose the middle one aha yes oh nsayitingi nikora ya muri sibyo yes I can't wait okay uzatishugunya kure cyane kuko iyo nzaba nambaye ndabizi zaba kanumve izaba ari gold hano hariho diamond exactly blue diamond blue diamond none se hano hantu harandi hantu nshaka kubereka kandi mva mbona uzamujyana akavuga ati cyakoze muri harimo yes okay kwereke kanindukire neza aho rero twe dukeneye uzukuna ategura cyane isaha buri muntu arategura zereka atari mu Rwanda kuko njye ntabwo nzakora hano mu Rwanda ugusubira nakurika mu Rwanda ntabwo umukobwa mwiza ntawe ntabwo umukobwa mwiza nkakwiye gukorera hano mu Rwanda okay let me see yego nyine ufite ko niba cari habi ariko reba nubundi twazahagaruka se yirirwa handi gataha i Rwanda ariko nyine byibura navuze Celia yeah we have to go far tugomba kujya kure hashoboka kankuremo na nete neza kujya okay so naguhitiramo ahantu habi let's see what a bit oh god sheri ahantu ni heza yes hani Zanzibar noneho uburyo ukunda amafoto aha none hano hanjye sitati ubundi nawe wanjye ntabwo nagutiramo kubera yuko urabizi ndi kubibona ukuntu babigenza ukuntu nkunda amafoto ariko none nshaka gusa ikintu bambwiye ko Zanzibar kugira ngo ujye ibintu bimere neza ubanza kubookinga sibyo yes of course tuzabookinga mbere yego ubwo rero kuzadusha cyane nka 5 heza kuri hose tuzajyayo okay umva murabizi ko ari ibintu byanjye reka mbe bari simwe muganira babarira sita nukuri sawa n'umwari mwiza noneho afite ukuntu ari master plan ubundi uri ari wanjye ndamukunda ku buryo tegeza mukona bayicaye agatekereza avuga ngo okay akadutekerezaho disa akavuga ati abantu banje reka mbatekerereza ibyiza birenze ahantu tuzajya muri honeymoon wow I'm so happy nukuri no kuno just know that you deserve more thank you ariko nawe arakuzi rero ko nawe agenda kugira ngo ko abayobozi kugiye gusiga runesha umutwe sira mu makarita habamo za bwana nyinshi ariko mu makarita nyine mbona ari we bwana yonyine bamo yonyine gusa ariko sitati uziko yumbwira amagambo nkumva mvuze ikintu musubiza ukunda birenze bikenewe n'ukuri n'ukuri ujye umbwira amagambo urumva nkibaza uriya downloading ufite na downloading cyangwa kuko nje biba byandeye nagukoreye mu nganzo okay by the way see abantu nari nabwiye ariko nari nakoze agakomande k'ibyo kunywa I think reka turi kuntu twakwinjira tujye kuri inuza side upper side okay right noneho ho uba ureba hariya hakurya hose neza birenze izuba ryari rimaze kuba ryinshi ya okay okay that baby oh my god say yes sir.
bikakunyura kurenza isn't it? Okay. Ese bro wakwinjiye mu nzu cyangwa ugataha bikagira inzira kuba goye karibu darling okay sister byari bikwiye ariko reka manze muganye umukunzi urabizi ko niwe zuba ryanjye niko kwezi so mbanze nongera ibirungo mu rukundo. I know maybe she's tired. Maybe she's tired. I don't know anyway. I think so. Cyangwa aragufuhira. No. Aragufuhira. Aragukunda nawe. Yeah, I know kamunda ariko ntarukunda kugufuhira basaza bacu. You know? Yeah. Ntabwo ngiye ndizi ko byo bigenda byabaho kuri we kuko aranyumva ikindi nawe ndamyemeza ko according y'ukuntu nyina kuvuga uburyo umwitaho umuha umwanya mwicara mukaganira mbese muruzuzanya cyane. Anyway, thank you once again heza nahakunze. Yeah, thank you for today. It's okay, you deserve more and Kingi, your wish is my command. Okay. Thank you. Munda byo niwe horoza niwe urabyo rwaza. Ariko nyine ikibazo kimwe wanshutse wowe wajambe nk'umuntu igiye kumazi ibyo rantuka nza nambaye. No, wowe kubambwiye nanjye ibintu bya surprise byawe buri munsi. It's a surprise, It's okay. Icyo natekerezaga ko natekerezaga. Okay, iyo nza kuba ntagize iriya call y'akazi kejo. Twari kuva hariya tukajyana mu rugo. So rero iwacu iwanyu already turahari ariko natekereza ko turi bujyane mu rugo iwacu. Kugira ngo iwacu sundi ko twahari uri kumbaza ibyo kujyana mu rugo. So rero nari nzi ko nyine tutajyana mu rugo iwacu ejo then you still looking like pretty always. So niyo mpamvu kandi ikindi urabizi ko ndi umuntu uri free no kuba n'ikirere kimeze gutya muri no minsi. I'm very okay with it. Okay, thank you. Reka tumere mu nzu bya mugani ashaka ko yarambiwe wenda ari wenyine se afite irungu kandi umenye ko na hariya twe twamuheje. Turega ubwiza kuri nyamiteyo hari ahantu ufite ujya usoma imitoma, hari ahantu ufite ujya usoma amagambo meza byose ni kubwawe. Niyo mpamvu mukunda. Hey, trust me, kuba papa ngera kugira icyizere noneho byose byo kubincoresha ubu none nsigaye mukunda byuzuye kandi cyane ku buryo mba numva ari umuntu tuzamana ubuzima bwose. Urabona inkoko cyangwa buri muntu wese nyiri inkoko avuga ngo nyiri inkoko, sorry, it's okay, take it easy. Avuga ngo nyiri inkoko ni burya gasenda baboye. Sibyo se? Nubwo mbizi bisobanuye iki? Nawe uzi imigani myinshi cyane sinzi ahubwo gutamenye imigani kandi utarabaye mu Rwanda cyane. So rero reka mbivuge gutya hasi bose ni gasenda baboye. No, still ntabwo ndi kumva neza ariko urancanga for less. Reka ningera mu Rwanda gusobanura kuri telefone kandi siko nabyibagiwe ndaza kongera nkuhamagare kwibutsa. Alright, kandi akunda ngo reka tujye mu nzu. Undi mwana yarambiwe, undi mwana okay, uramerekeza ariko kandi nyine uramerekeza mu nzu ushaka kugarukira n'utinjira mu nzu. No, basi ngwino. No, ntabwo nsezeye nawe. Umva mubwire banza mubwire. Bye. See you, bye. Darling, I love you. Ntabwo nsezeye. Bye. Bye. Yes. Nijya kubeshya cyane wambaye.
ibaze ko wambwiye kuzamamagara ukanjyana ahantu tugasangira akantu nyine nk'abatara nyine njye wakubeshye cyane wambeshye nuri kutamamagaye genda guhamagara se n'ijya ugushaka cyane wowe ushaka ajya uba umusirimu wakina okay ubwo n'igihe wakoze amakosa amakosa ari kuri wowe urasetsa uzi ko usetsa ndabona wishimye nk'aho ibintu byagiye mu buryo ariko so kuderukana umuntu agomba gucisha mu mana akishima ariko ubuzima ni bugufi kandi you know that's I know you're my best friend I know man kandi big time murambikubwira umunsi ku munsi I know yeah so naje gusaba kubera iki dushobora kungeza iwawe man iwanjye se ubutaha ibyo nzabimenya nzabyigaho ibikise ntacyo kwigaho ufite barashaka kumenya munege tuziranye n'ikinini si mwana bike home nyine still guhura mu kabari guhura mu mihanda gutya hano gutya wasanga ndi no kuhareba n'ubona hano wabona ari mu rugo wasanga shaka ntawamenya wasanga wenda sponsor kimwe kirabikurikirana wagwara ntawamenya by the way nyine tu urabizi ubushize twaraciye benzi ndabizi ko utambeshye mu buzima I can't do that yeah I know ariko ntari umucama akomeza kunjabuka sinzi si sense indi bajya bavuga ngo umuntu ushobora kureba ikintu kakibwira ariko ntakubeshye ibyo wambwiye ni byo of course ariko wowe ninde turimo kuvuga ntabwo mwibuka uramuzi uzi ikintu gihora mu mutwe wanjye iteka ryose si ukizi yani kuvuga Serge last time Serge uramuzi kuba mwibanzaho cyane what's wrong mufite icyo kibazo umubebe si n'umubebe ko ngira urukundo nkunda tesi ngiye runyemera kumureka aba yishimye neza neza ariko mari agasuzuguro utipe nyine ntabwo babasha kumenya ibyo atekereza uko abayeho sinzira ni imico ya diaspora sibyo aribyo bituma wenda cyangwa bimwongoza akitwara mu buryo butari bwo ariko ntabwo ari discipline nyine very well kandi ngiye nifuza ko tesi yari kumwe n'umujama umugentleman umujama ubasha kumwita akamurebera buri kimwe so rero uriya mutipe nyine ntabwo mwizera ibintu wambwiye ntabwo nyine urumva nyine ntari kubyumva neza none se tesi we ubona atamukunda uko bigaragara so aramukunda ejo njyewe ntabwo njya menya full details personality y'umuntu icyo mba nzi ni amazina yiswe n'ababyeyi ibyo bintu nibyo nabasha kumenya sibyo n'ibijyanye n'akazi akora kari personnel ntabwo nakamenya so I think wamubaza ku bwawe mutunda cyamushidikanyaho okay I need your advice please basi nkore njye numva nyine nabyizeye bano manyero mu stranger kurugero ndetse no kuri tesi so niki nakora ndumva kumuganiriza atari byo by'ingenzi ese ubona kintu wafasha basi nta kimwe why I don't know that guy he's not my friend so nta kimwe nabaje how am I going to help you kandi na tesi niba mukunda I don't know dusushaka fasha inama nakugira just move on you're gonna find another girl uzagukunda as you want as you wish so but try your best I can I trust you I don't know man what do you let's go abikora I know okay ngiye ikibazo mfite ntabwo undi mukobwa sibyo ngiye nakomeza nkaba gutya stili nyine igihe man izabishakisha ako making sure nyine ndashaka making sure ni umuntu kibasi njye ntabwo muzi kandi mutima mfasha ndetse nacyo wakumfasha kifasha urabizi kandi mani Paul sawa move on move ushaka undi musore wambaye agashati keza thank you so wakoze kuma time usugize icyo umenya wambwira ari bitewe
bye. Dadi uzi ukuntu nashyushye ubu bukwe bwa home sinzi ngo utari kubibona sinzi gusanga abageni uratuye none muri iyi minsi njya gutangira akajimu nangira akajimu kugira nzambara agakanzu k'ubukwe imeze ngo yego noneho ibaze sha dadi uko manange Serge buriya ni umuntu uri pose ibintu byose bikora ku murongo ibaze ko ibintu byose ari nk'aho nabimuhariye ari sare y'ubukwe yabaze kwishaka kene we yashatse noneho yashatse ikintu turahoza mva ikanzu cyose niyo nsigaje kujya kwipima ariko ngira inama nsayipime usinakipe nakambara ikanzu nuko yo mu Rwanda hajya ntago nakubwiye ko nayitumije uzikusigemisha bikibanga cyane kandi uziko ntigize numvaga nzagutungura ariko nubundi igihe cyari kigeze kubikubwira bibaze utabimbwira nkajya kugura bikanzu by'i Kigali bimeze gute oya natumije ikanzu nziza nk'iyo Nicki Minaj yari yambaye mu bukwe bwe Nicki Minaj kandi wambwiye ko mukunda igo nyenda bukunda niyo mpamvu narebye ikanzu yambaye mu bukwe bwe dada kune ni bagiye kukubaza uheruka kujya gukoresha check up y'umubiri n'iki general check up nyikoresha buri gihe nyuma y'amezi 4 umeze neza nyine nta kibazo mfite usibye stress y'akazi kandi umugabo nukora oya dadu ari kujya naruhuka none ngo narakuze nenda umukobwa wirwanaho nzi gukora kandi na Serge twese twahakubera ugomba rero kuruhuka kugira ngo ubuzima bukomeze bumere neza ubukwe bwawe ni burangira burangiye bukagenda uko tubifuza bukaba successful mu buryo bumwe cyangwa ubundi nzafata akaruhuko k'amezi 2 nzabarekera mujye muri honeymoon muve muri honeymoon ko nanzakora honeymoon sure Zanzibar none heza yo ibaze ko ari sister wa Serge hadushakiye none sister wa Serge yabijemo ari kwitwara neza igoko wa wundi shasa skara mushito wanjye yadushakiye ahantu tuzakora honeymoon ubu nyine twashyushye none abashuti banjye tuzakora bazanyambarira ubu tugiye kujya twitoza ko tuzabyina ubwo nanjye ngiye gukora iyo honeymoon ndabashakira mu bodyguard uzajya bose tinga Tanzania that's my daddy yo daddy reka nkubwize ukuri ubundi ubu ngubu yo naza kuvuga musanga uri nka papa wanjye nari kuvukira oya Imana ibintu byose barayipanze byanga bikundana agomba kuba pawe n'ubundi kuko iyo nza mvuka nkasanga ntabwo mfite papa meze nkawe ngiye nta nubwo byari kurutwa nkanabireka kuko nta nubwo nayo kwishima ariko iyo turi kumwe ubundi mvuga kimwe ushyire kabiri mvuga rimwe ugashyiraho kabiri ibintu byose tubihuza nkabwa erega wanjye uri amaraso yanjye bisobanura ngo imitekerereze tuba turi guhuza turahuza ko ari amaraso yanjye buriya n'umwana uzabyara azazanamo amaraso yanjye kuko ayakomora kuri wowe Imana izamfasha uvuga ngo uzaba uruhererekane Imana izamfasha azazana amaraso nk'aya icyo uzakora nuko Serge ntazakubera umugabo ukubuza uburenganzira bwawe uzaharanire yuko uba wowe ntazaguhindure ntazakuzanemo ibye cyane aho uzagerageze muhuze yes ariko anabashe kugendera ku maraso yacu byaba byiza kurushaho warabibonye nawe n'imitekerereze yacu niba tukabyara nk'akana gafite imico nk'iyawe nako kakazaba akagabo nyine umugabo umeze nkawe yo bana yanjye ibyo rero niwo bizaturukaho ntuzarangare kubaka urugo si ugusamara ngo wibagirwe uwo uriwe wibagirwe icyo ushaka ukomoka ugomba guhera principles ugenderaho byanga bikunda sibyo icya kabiri ntazakugira umunebwe umugore nukora kuko nutaba umugore ukora ikibazo uzahura nacyo azabona ntacyo kimaze ni naho uzumva ngo umugabo yazanye yaharitse umugore nuko amaze kubona ko umugore we ntacyo amumariye ariko igihe cyose uzaguma kuba uriwe Serge nta kindi azarenzaho nta cyo azakora kikubabaza dadari twangishe gukora kandi ntabwo nagutenguha pe ubu ngubu reka ubukwe bube ariko nyine ibintu byo kuvuga ngo uzaruhuka ubukwe burangiye wakabaye ibyo urufasha nk'akaruhuko muri iyi minsi ukaba uretse kujya mu kazi ukaruhuka reka nkwereke mayidadi reka mfate ahubwo akaruhuko k'amasaha make
amasaha okay basi umunsi nujye mu kazi tunirirwane akazi ni kenshi nyine kandi ntabwo nshaka kujya kuvunika ubu warangije kuba umugeni sinshaka no kukubona mu kazi uhangayitse ruhuka sibyo reka mfate amasaha nk'arindwi akazi amasaha arindwi aba ahagije umubiri wongera gusubirana nasi ko ntakubuza ngaho ujye kuruhuka sawa munsi nashakaga kugera urageze kazi utashaka kugera tubona ubise nabi ntabwo cyumva ikintu kwanditse umunsi utashaka ko ugera urageze bwiza urageze buryo utashaka kugera mfasha ntabwo nsubira nigeze utazi ntabwo nabishaka ariko urageze ese ko nubivuga nkaho cyakubabaje sambwiye se kamfedereshe narakubeshye se congratulations man thank you yo urumva wishimye kundi mwana ari hari arimo kurira just you are happy biragoye no kugira ngo wumve urwego rw'ibyishimo ufite ntacyo okay amawe n'ubundi wa mungana wawe ngo mvuze ntacyo kurabira kigera koko cyakoza uraremerewe pe ntabwo ndemerewe muri make kugirana n'ubu ubwo bwanjye uracyakubabaje Darlings. Mama. Ça va. My love. Yes. Ça va. Ça va. Namahoro. Namahoro. Maze umwanya munini ku mashini umutwe uranja. Ku mashini. Uri mu dushye. Ndimo ndadiringa n'abantu batubukingiye flight. Evan. Noneho rero arukuntu bagashyiramo ticket imivamo. Ngashyiramo ticket indivamo. Kubera natekerezaga ko nakoresha Rwandair ariko nkabona ticket bafite ziri kure ku masaha kandi umugore wanjye nagashaka guflyinga nijoro. Nshaka guflyinga habona ku buryo tugerayo ku mucyo mbese I see. But in all birangiye mbonye ticket ikwiye kandi igukwiye umugore mwiza first class. Thank you. Na mambo itike nziza nafumubonye seat nziza bagati first class middle one. So byinshi urabizi nkora kandi mbikora mikorero. Ahubwo ikintu nagira ngo musabe So one day. Mwese one you are a good writer. Nashaka ko dutegura message nziza kandi inyuze mu mucyo, message irimo ikinyabupfura. Tuyohereze. Ntabwo nshaka kumuvuga mwizina. Sigaye ntekereza no kugeza kumutekerezaho mubari byinshi cyane ndimo ndumva nkabona umwanya mpushije ubusa. Nakabe hari byinshi cyane nkora muri uwo mwanya. Ndamumenye gute se utavuze neza utamuzanya. Ndaza kubyandika. Ise harundi teziteze. Mushaka ndi bugusabe. Mushaka kugira ute? Iyo hari ibyo ngiye kugusaba nkorere. Uri umwanditsi mwiza. Umujyanama mwiza. Ngiye kugusaba uranyandikira karaba naka save the date. Nubwo ubukwe buri ku munsi w'ejo but let's do that. Okay? Ngiye kugakompoza naguhereze
buki bwanjye agomba kukanyuza n'ijisho n'aka. Why you? Yeah. Urabizi ko umwanditsi mwiza. Kandi igihe cyose washyigikira umuryango from beginning. Ushaka kari njyewe wohereza iyo mfasi. No. Iyo ndashaka kuyinyandikira. We are ready to send it. So. I'm not going to do that. And I'm sorry. Isn't it so? Yeah. I said I'm not going to do that and I'm sorry. Pasha, it's okay. Yeah. Nadia just kubwireho. No need. We will do it ourselves. Okay. Yeah. Sisi wenyewe tutafanya au sio? Natangiye no kwigiswahili ko tugomba no kujya Zanzibar. Sivyo? Okay, so be serious. Are you serious? Murisho mije kwandikira muteze. Why not? No sibyo mwakoze nago hagere. Nyine kumubabaza mukajya mu franga iwabo. Everything from man. Ntabwo twayariye. Twakozemo. Kandi byari. So, ntugerageze rero kuvuga gutyo kuko we did what we were supposed to do. Yes. Okay? So, allow us to enjoy our life. Okay, Daddy? Yeah. Gamba wengine basa magamba yushaka. Okay. That's one. Oh, good. Okay. Yo gusinyira ka check. Ku munsi w'ubukwe. Hari abantu uzamfashiriza kwishyura. Nagomari. Come on. I'm not allowed. It's okay. Yeah. Darling, take it easy. uruhare rwawe mu ruganda na majors zose wasetinze uhageze wabonye ko zabyaye ikintu gikomeye cyane. Okay. Nimba twarungutse tukongeraho 17% byagaragaje yuko majors zose wasetinze muri business zari zifite ireme. Okay. Kubw'ibyo rero nabonye ko uri umugabo ushoboye. Murakoze cyane. Sangura akaboko kanjye ka kabiri. Thank you, sir. Mbona ko ari responsibility nyinshi nakwegurira. Okay, sir. Muri zo ariko ibyo byose nkeneye yuko bikorwa hagamije kugira ngo uriya mushiki wawe. Okay. Hazigera agira ikibazo na kimwe. Yeah, it's fine. Ngomba kubikoraho kandi murakoze cyane. Ufite inshingano yo kumurera. Okay. Kumwitaho ntazasabirize na rimwe. Murakoze cyane. Abantu benshi bamaze kumva ko ari umukobwa wanjye kubera ko aba hano. Ntabwo rero nazabona yandagaye. Okay. Uzamwiteho nkuko wita ku mukobwa wanjye. Ni muri urwo rwego rero imitungo yanjye hariyo nakwanditseho. Oh. Kugira ngo wisanzure. Thank you so much, sir. Yeah. Ubwo ikintu uzakora usanzwe uri umugabo. Okay, sir. Ariko n'abandi bashyire ku rwego rwiza. Blessings, sir. Murakoze cyane. Nejo ubundi ushobora kumva nitahiye. No. Ko turasatira. Ariko ningenda nzaba nzi ko nasize umugabo. Oh no. No, Dad. Niyo nzira. Please. Niyo nzira. Hari byinshi cyane nge mpamya n'ijana ku ijana kutarabona kuko hari ibyo ntarakora. Turiya nakoze, it was just beginning. It was Genesis. So ntago mpamya neza ko ibyo uri murampa cyangwa ibyo umaze kumpa cyangwa kungezaho nishimira ko nabyenjoyinga cyangwa nabibamo tutari kumwe
ngenza nguha report like numve nawe wicare uvuga ati yeah that's it. Have someone nara surviving like for some few or some old time right now, let me enjoy. Wicare hamwe ugire someone to care about you. Like no, ntago mbona ko ibyo ngibyo nakwishima when you're not there. Don't worry. Ubu ni uburyo bwo gutegura, sibyo? Ntago nzi Imana niyizi umuntu n'igihe yazamara. Okay, sir. Ariko ni uburyo bwo gutegura no mu gihe gihari. Niyo ya imyaka 35 ariko ukategurwa hakiri kare. At least. Nanjye nshobora no kwigira mu zabukuru nkaba nzi ko hari umuntu uri mu bintu nkaho n'abamari. Exactly. Iyo buryo rero ntibugutera ubwoba ntuhamuke ngo dadaragiye ni gahunda y'Imana ariko nibura ngo utegure hakiri kare. Okay, sir. Yeah, kandi n'umukobwa wanjye twarabiganira mbwira ko nta kibazo kukwegura imwe mu mitungo batangiye kwibira. Thank you so much, sir. So ndumva ari ibyo ubwo rero nayo naguhamagaye kugira ngo kwanza wumve ibyo uraza kubona foda y'inyandiko zose zirateguye. Okay. Hanyuma nagutegure kugira ngo umenye ko mushiki wawe umushinzwe nkuko mushinzwe naba mare naba ntahari. Okay, sir. Dufare ibyo ngibyo. Blessing. Nukuri nanjye ndanezerewe cyane. Ndaje ngutegura urugendo i Roma byibura nk'ukwezi kumwe wicare utuze witekereze ukavuga ngo umuhungu wanjye arahari. Ibyo se cyangwa wigire Spain. Yes. Ifatire no kuri Kawaii. Oya ndashaka kujya Miami. This time ni Miami. Wow. It's okay. Yeah. Ndaje booking a flight here. Sawa. Okay, sir.